Iri ni itangazo ryihutirwa abanyarwanda bose bagomba kumenya ryasohotse kuri uyu wa kane tariki 7/2025. Hari hamaze iminsi bivugwa gusa bitarashyirwaho akadomo ariko ubu ngubu byamaze kwemezwa. Mituweli amafaranga yayo agiye kongerwa. Mu mwaka utaha ntabwo uzongera kwishyura amafaranga angana n'ayo wari uri kwishyura byanze bikunze. Niba wishyuraga ibihumbi 3 ugiye gutangira kwishyura amafaranga tugiye kubabwira dukurikije ibyiciro biri hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ikindi kandi nababwira ni uko imiti by'umwihariko mu bitaro yarahenze, nabyo tugiye kurebera hamwe uburyo ibinini biri guhenda by'umwihariko bitewe n'ingaruka zimwe na zimwe ziri kugenda ziterwa n'uko igihugu cy'u Rwanda cyaguriragamo imiti biri kugenda byongeza ingano y'igiciro cy'amafaranga baguragaho ikinini. Ikindi ni uko Amerika yahagaritse inkunga yaherezaga u Rwanda, akaba ariyo mpamvu rero ibi ngibi ugomba kubyumva ukamenya aho uhagaze, ukamenya igihugu urimo, umunsi ku munsi ukazajya umenya amakuru menshi agiye atandukanye. Njye tugiye kubana ndi Isa, uri kuri Rwanda Room TV, ukore subscribe kugira ngo ujye tubana mu bindi biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Icya mbere nk'uko nabikubwiye rero, mituweli amafaranga yayo ari kwiyongera ndetse nta muntu uzongera kwishyura amafaranga angana n'ayo yishyuraga kino gihe, kubera ko byamaze kugaragazwa, byasohowe n'ikigo cya mituweli by'umwihariko nk'uko tubizi hano mu gihugu cy'u Rwanda, ikigo gishinzwe ubwishingizi ndetse n'imibereho myiza y'abantu bifatanyije n'ikigo cya mituweli, basohoye itangazo rivuga ko mituweli igiye kongerwa amafaranga. Mituweli nk'ibisanzwe twayishyuraga amafaranga agera abo mu cyiciro cya gatatu bishyuraga ibihumbi 3, mu cyiciro cya mbere bakishyura ibihumbi 10, aho mu cyiciro cya kabiri bakishyura ibihumbi 5. Ugasanga rero mu cyiciro hari ikindi cyiciro cyitwa ngo ni icyiciro cy'abafashwa na leta abatishoboye, aho basangaga bari mu cyiciro cya 4. Abo ngabo n'abishyurirwaga na leta benshi cyangwa se baba mu nzu z'abatishoboye, akaba aribo bafashwaga na leta. Ikindi kintu rero kigiye kuba ni uko nk'umuntu wishyuraga ibihumbi 3 agiye kujya yishyura ibihumbi 5, uwishyuraga 5 ashyirwe ku 8, uwishyuraga ibihumbi 10 ashyirwe kuri 13. Naho ibinini byo byahenze mu bitaro, ntabwo tuzongera kugura ibinini cyangwa se kwishyura amafaranga aho twishyuraga kwa muganga mu gihe twabaga twagiye kwivuza muri serivisi z'ubuvuzi, kubera ko imiti nyine ibiciro byayo byamaze kuzamuka. Ikindi gihari nyine nk'uko mbikubwiye, nkubwire n'ibiciro by'uko imiti yagiye izamukamo. Urabona twajyaga kwa muganga twishyura amafaranga makeya, washyikayo umuti wahenze bakakubwira ngo uwo muti ugomba kujya kuwureba muri farumasi. Rimwe na rimwe ukagenda wivovota kubera ko babonaga ko uwo muti nibakubwira ko bagiye kuguhereza n'amafaranga bagiye kuguhera utari buze kuyatanga, bikaba ngombwa rero ko bakohereza kuri farumasi y'ibitaro, wowe ukajya hanze ukajya kugura. Ibi ngibi rero byaje bishimangira ko ubuvuzi bwo mu Rwanda bugiye guhenda kuko niba ibinini byatangiye guhenda, ubwo nyine tugiye tujya kwivuza tujyane amafaranga arenze kuyo twajyaga tujyana mbere. Wenda dufate nk'urugero, wajyaga kwivuza kwa muganga ugasanga nk'ikintu ni kimwe uri kucyishyura amafaranga 50. Iki gihe rero ntabwo ariko bikimeze. Ikinini twishyuraga amafaranga 50 tugiye kujya tukishyura amafaranga 70, hagati ya 75 na 80. Icyo twishyuraga amafaranga 70 kirahita kigera ku mafaranga 100. Ubwo nyine urabona ko ku bitaro bikomeye wajyagayo kwivuza ugasanga niba ugiye kwivuza rimwe na rimwe ugasanga ugiye kwivuza ugasanga hari uwaje arwaye akarwara koroheje, atanze nka 2,500 agiye gufata imiti, wowe wagerayo aho ufatira imiti bakubwira ngo ugomba kwishyura 2,500, ukagera ahandi bakubwira wowe urishyura 5,000, wowe urishyura 10, bitewe n'ingano y'imiti uje gushaka ugiye kuyikoresha cyangwa se kuyikoresha nyine ari kwivuza, ugasanga nyine ibiciro bigiye bitandukanye. Rero kuri iyo mpamvu nk'umuti twaguraga wenda nk'ibihumbi 10, gutyo umuti wenda urumva ko umuti twaguraga ibihumbi 5 tayari wamaze kugera ku bihumbi 78. Aho twaguraga ibihumbi 10 wamaze kugera ku bihumbi 14. Ukumva kuko rero harimo ikibazo gikomeye cyane, ndetse ukabona ko nyine harimo
imiti igiye kuzajya igora abantu kuba bayibona by'umwihariko nk'amaserumo, indi miti myinshi igiye itandukanye nk'abantu bajya kwa muganga bakarwaraho igihe kinini, niba wajyaga ku muti ukawishyura ibihumbi 10, ugasanga buri munsi umunsi ku munsi uri kwishyura ibihumbi 10, umazeyo nk'ukwezi wishyura ibihumbi 10, urumva ni ibihumbi 300, none ukaba ugiye kuzajya wishyura ibihumbi 14 kuri buri muti, urumva umazeyo ukwezi kumwe waba umaze kwishyura amafaranga menshi cyane kurenza ayo twajyaga twishyura turi kwa muganga. Ibi ngibi rero bikaba byakomeje gutera abantu ubwoba kuko amafaranga ari kwiyongera ku buryo buteye inkeke, ndetse ku buryo abantu benshi bari kuvuga ko bitari buze koroha, nyuma y'uko ikigo gishinzwe ikigo gishinzwe ubuzima hano mu gihugu cy'u Rwanda RBC cyavuze ko nyine imiti igomba kuzamuka kubera ko igihugu cy'u Rwanda kidafite ubushobozi bwo kuba cyakikorera imiti ku giti cyacyo, kandi ukabona ko n'aho bayirangurira nyine iri kugenda yongera agaciro. Reka ngushimire ko wabonye muri kino kiganiro, kubwire ngo wari kuri Rwanda Room TV, njye twabanye ndi Isa, ugomeze kugubwa neza ndetse no gukanda subscribe kuri YouTube channel, ukore like, share ndetse na comment kugira ngo tubane mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Ciao ndabakunda kurusha amamesa.